n'abafarisayi bari basibye kurya, nuko baraza babaza Yesu bati niki gituma abigishwa ba Yohani n'abafarisayi basiba kurya naho abigishwa bawe ntibasibe? Yesu arabasubiza ati birakwiye se ko abakwe basiba kurya umukwe akiri kumwe nabo? Igihe cyose bakiri kumwe n'umukwe ntibakwiye gusiba kurya. Ariko hari igihe umukwe azabavanwamo, ubwo rero bazasiba kurya kuri uwo munsi. Ntawe utera igitambaro gishya ku mwenda ushaje, kuko abigenje atyo igishya cyakurura igishaje, maze umwenda ukarushaho gucika. Nta n'ushyira divayi nshya mu masaho ashaje, kuko divayi yasandaza amasaho, maze divayi ikameneka n'amasaho agapfa ubusa. Ubundi divayi nshya bajya bayishyira mu masaho mashya. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Isomo rya mbere rirongera kutugaragariza umuherezabitambo usumba abandi. Umuherezabitambo usumba abandi ni Yezu Kristo, nk'uko twabyumvise Zaburi ibitubwira. Uri umuherezabitambo iteka, Kristo na Nyagasani. Yezu Kristo niwe muherezabitambo mukuru, kuko ari we waje gukuraho ibitambo bya kera, maze akimika igitambo kimwe gusa rukumbi, ari cyo we ubwe bwite. We witanze kugira ngo abantu bagire ubuzima, we witanze kugira ngo abantu babeho, kandi koko babeho ari abana b'Imana. Abandi baherezabitambo rero, mu isomo rya mbere ribitubwira, ni abaherezabitambo basanzwe bahereza umugati na divayi. Ni ba baherezabitambo bashinzwe kumva imbaga ndetse bakayifasha kwitagatifuza. Twabumvise, ariko ijambo ry'Imana riravuga ngo nubwo ari abaherezabitambo, umuherezabitambo ngo nawe ni umunyantege nke muri byinshi. Bishatse kuvuga ko abantu twese turi abanyantege nke iyo tugereranyije n'umuherezabitambo mukuru ari we Yezu Kristo. We wemeye gutsinda icyaha n'urupfu, maze akatugenera izuka. Abandi ni abanyantege nke mu buryo bwinshi. Ni nayo mpamvu bagomba guhongerera ibyaha by'imbaga, ariko bataretse no guhongerera ibyaha byabo bwite. Bishatse kuvuga ngo ntabwo ari abamarayika ku isi, ahubwo ni abantu bashinzwe gufasha imbaga kwitagatifuza, ariko nabo ubwabo bakitagatifuza. Tujye tubasabira rero kugira ngo mu ntege nke zabo, muri ubwo bushobozi bafite bwo kutugezaho inkuru nziza ndetse no kudutagatifuza, kuduturira ibitambo, tubasabire kugira ngo Nyagasani ajye bakomeza muri izo ntege nke bafite, maze babashe kudufasha natwe twitagatifuze. Niba umuherezabitambo ari umunyantege nke, abo aherereza ibitambo bameze gute? Dusabe Nyagasani kugira ngo twese aduhe imbaraga zo kuba koko
imbaga yigaruriye. Aduha imbaraga zo kumva ko intege nke zacu zitaduheza hasi, ahubwo intege nke zacu harimo imbaraga zo kutugeza ku cyiza iyo dufatanyije na Yezu Kristo. Ivanjili twumvise aho abigishwa ba Yohani ndetse n'abafarisayi baza kubaza Yezu Kristo, barabaza ngo kubera iki abigishwa ba Yohani basiba kurya ndetse n'abafarisayi, ariko abigishwa bawe ntibasibe kurya? Aba bantu bafite cya gisibo mu mutwe wabo kimwe cya kera, cya gisibo gishaje. Yezu Kristo akuzwe. Cya gisibo usiba kurya, maze ibyo wasibye ukabibika, ukazabirya igisibo cyawe cyarangiye. Siko bimeze? Abenshi niko tubigenza. Bafite mu mutwe wabo cya gisibo cyo kugenda umuntu akabwiyiriza kubera ko itegeko rivuga ngo twiyirize, atari ukwiyiriza kugira ngo abandi barye. Aba bantu bafite cya gisibo kigenwa n'amategeko, cya gisibo nyine umuntu agomba gusiba kuko abandi basibye. Yezu Kristo akuzwe. Igisibo umuntu agomba gusiba kuko n'abandi basibye. Natwe bijya bitubaho tugasiba kubera ko abandi basibye. Ntitube twafata umwanya wacu ngo dufate umwanya wo gusenga, ahubwo tukumva ko tuzajya tubikora ari uko abandi babikoze. Aba bantu bafite mu mutwe wabo igisibo kitari isengesho, igisibo cy'itegeko ry'abafarisayi rivuga ngo ugomba gusiba kurya mu cyumweru, ugomba gusiba inshuro zingizi. Ni itegeko ariko ntabwo ari isengesho. Igisibo cyacu tujye tugihindura isengesho. Yezu Kristo arababwira ngo se mutekereza ko abakwe bagomba gusiba kurya bakiri kumwe n'umukwe? Yezu Kristo aragereranya igihe arimo nk'igihe cy'ubukwe, cya gihe abantu bagomba kwishima, cya gihe iyo divayi ibuze nk'uko ejo twabyumvise, abantu bahangayika kubera ko bashaka kwishima, kuko bashaka gukora ibintu byabo bikagenda neza. Abari kumwe na Yezu Kristo, abari kumwe na Yezu Kristo bagomba kwishima. Iyo uri kumwe nawe ntabwo ugomba gusiba. Ariko nawe aravuga ngo igihe kizagera aba bantu basibe, umunsi umukwe azaba atakiri kumwe nabo, noneho bashobora kugira gute? Bashobora gusiba kurya. Yezu Kristo arashaka kutwereka ko igihe cyose turi kumwe nawe, igihe cyose twasibye, igihe cyose twumva ko ibintu byose twabihaye Yezu Kristo, twabimuhaye, tugomba kumenya ko ibikurikiraho atari twe tubigena, ahubwo ni ugushaka kw'Imana. Arashaka kubereka ko igihe cyose bari kumwe nawe badashobora gusiba, ariko hari igihe azaba yabavanwemo, hari igihe azapfa maze bagasiba kurya. Kandi koko ku munsi Yezu Kristo yapfuye hari habaye umudugararo, intumwa ntago zaciraga, ntizamiraga, niyo zaciraga yumye, kuko bagombaga kwihisha ahantu hose. Barasiba, intumwa ze zirasiba, ibyari byishimo byahindutse. Kubabwira iyo nkuru, arahita akurikizaho ngo ntawe utera igitambaro gishya ku mwenda ushaje. Murumva ikigereranyo ahita atanga. Ntawe utera igitambaro gishya ku mwenda ushaje. Uramutse ubikoze, wa mwenda urushaho gucika, aho kugira ngo wibwire ko wari urimo kuwudoda ugiye kuwusana, ahubwo wa mwenda urushaho gucika, kuko cya gitambaro gishya gikurura wa wundi ushaje, cya kindi gishaje, maze noneho umwenda ukarushaho gucika cyane. Arongera arababwira ngo ntawe ufata divayi nshya ngo ayishyire mu masaho ashaje, kubera ko ya masaho ashobora gusandara maze
ya divayi yose ikameneka n'amasaho akameneka, ahubwo divayi nshya nijye mu masaho mashya, umwenda mushya ku gitambaro gishya. Cyo Yezu Kristo ashaka kutubwira ni iki? Ni uko ubukristo bwacu bwakagombye kutagaruka ku byo twaretse. Yezu Kristo akuzwe. Abo twitwa bo uyu munsi twarabatijwe, turakomezwa, turahabwa isakaramentu ry'Ukaristiya. Iyo migirire myiza, ubwo bukristo bwacu ntabwo bwakagombye kongera kwiyomekaho bwa bupagani bwacu ubwa kera, tukamera nka ba bandi bakunda kuvuga ngo ni ugusubira ku birutsi. Ntabwo twifuza ko uyu munsi ubuzima bwacu bwa gikristo twabuvanga n'ubundi buzima, nk'uko muri batisimo babaza ababyeyi ngo muriyemeza ko mutazakorera ku bana banyu imihango ya gipagani, kuraguza, guterekera no kubandwa, mukavuga ngo turabyiyemeje. Ntabwo ubukristo bwacu bwakagombye gushingira kuri iyo mihango. Si n'ibyo gusa, ahubwo ubukristo bwacu ntabwo bwakagombye kuba budoze hamwe n'imigirire yacu mibi n'ubugizi bwa nabi bwose navuze mu gihe cy'inyigisho yabanjije. Bya bindi byose twirirwamo, ntabwo twakagombye kuba ubukristo bwacu kuri ubwo bukristo haza kwiyomekaho inzika, amagambo, ibindi byose dukora, urwango, kubuza abandi amahoro n'ibindi byose navuze mu nyigisho yabanjije. Ubukristo bwacu ntabwo bukwiye kudodwaho ibyo ngibyo. Ubukristo bwacu bugereranywa nka divayi nshya, ntabwo bukwiye gushyirwa muri muntu gisazira nk'uko Pawulo mutagatifu abivuga. Muntu gisazira uwo ari we, wa wundi ukigendera ku mitekerereze ya kera, ku migenzo ya kera, wa wundi ukigendera muri bya bindi twaretse tukemera kubatizwa. Ubwo bukristo bwacu bugereranywa na divayi nshyashya bugomba kuba muri muntu mushya, utari umuntu gisazira. Wa muntu abantu bose babona bakavuga ngo uriya muntu ni mubi, uwo ni umuntu gisazira. Wa muntu utifuza gufasha abandi, wa wundi utifuza kugeza abandi kuri Yezu Kristo, wa wundi utifuza ko impumyi ivuga kugira ngo Yezu ayikize, sibyo? Kugira ngo wa wundi ucisha abandi bugufi, ubacira urubanza nabi, wa wundi ubavuga, uwo muntu ni gisazira, ntago akwiye kuba yashyiraho irindi zina ry'ubukristo. Ubukristo bwacu Yezu Kristo twamenye ntabwo twakagombye kuba tumuvanga n'ibyo ngibyo bindi bya gipagani. Ubukristo bwacu ntabwo tugiye kubudodaho gufata ruswa, kwakira ruswa, aho kugira ngo ufashe umuntu mu bushobozi ufite, mu nshingano ufite, mu burenganzira wowe umurusha, ahubwo ukamubwira ngo nzanira ngo ibintu bisunika dosiye. Yezu Kristo akuzwe. Ngo nzanira ibintu biri busunike dosiye kugira ngo yihute, kandi ugafata umwanya wawe ukavuga ngo ndi umukristo. Ntabwo ubukristo bwacu bugereranywa na divayi nshya tugomba kubushyira muri muntu gisazira, wa wundi wabujije umuryango we amahoro, wa wundi abantu bose bavuga ngo uriya tugize amahirwe yava ku isi, wa wundi buri wese ashobora kwiyongereraho ibi. Uyu munsi ndifuza ko buri wese ubukristo bwe bwajya muri muntu mushya, wa muntu wabatijwe agakomezwa, wa wundi ukomeje kubaho mu bukristo koko agahabwa Yezu Kristo, umuhabwa buri gihe Yezu Kristo akaba ari taberenakoro Yezu Kristo atuyemo, buri gihe urahabwa Yezu. Nta mpamvu yo kongera gusubira muri bya bindi bishaje, bimwe bya bindi twaretse. Mu kigero cy'ijambo ry'Imana twumvise mbere, buri wese afata umwanya zo kuza gutekereza igice yaba aherereyemo. Mu nkuru ya Baritimeyo navuze ko hari harimo ibice bitatu.
harimo abantu bari ikivunge bakurikiye Yezu Kristo, hakabamo Baritimeyo wari impumyi, hakabamo na Yezu Kristo n'abigishwa be. Baritimeyo yari umuntu wasabaga kubona, ikivunge cyaramubwiraga ngo ceceka wivuga, ariko abari kumwe na Yezu Kristo baravugaga ngo nimumuhamagare aze maze tumukize. Buri wese aze kuza kureba ahantu aherereye, maze tureke kuba muntu gisazira, tureke kuba mu gihiriri, mu kivunge gikurikiye Yezu Kristo, ahubwo tube muri ba bandi bagendana nawe, bafite ubushobozi bwo kuba bavuga ngo abangaba turabifuriza ibyiza, n'uwo twifurije nabi tukamwifuriza neza. Nguwo muntu mushya, nguwo umukristo nyabwo. Uyu munsi tugiye twese guhamya cyangwa se tuba abahamya uko hari umuvandimwe ugiye kugarukira Imana. Iyo tuvuze kugarukira Imana, abenshi bakunda kubyibazaho, bakavuga ngo kugarukira Imana birasaba ko umuntu agenda akamara imyaka myinshi cyane, hanyuma akazagaruka yari yibereye mu bintu runaka, akagaruka akavuga ngo nje kugarukira Imana, hanyuma bakamwigisha akagarukira Imana. Ntagaruko nguko bimeze. Twese turabagarukira Imana. Ijambo ry'Imana ryavuze ngo umuherezabitambo nawe ni umunyantege nke. Twese turabanyantege nke. Ni ukuvuga muri izo ntege nke zacu buri gihe dukeneye kugarukira Imana. Yezu Kristo akuzwe. Buri munsi uko bwije nuko bukeye dukeneye kugarukira Imana, kuko gucumura kwacu ni buri munsi. Amasaho yacu ashaje tuyasubiramo buri munsi. Ubukristo dufite tukabugarura mu migenzereze ya kera. Ubukristo dufite tukabidoda ku migenzo mibi, ku byaha byacu bya buri munsi, bityo ntitubashe kuba koko abantu buzuye, abakristo buzuye, ahubwo ugasanga turarushaho gucika burundu. Bya bindi dukora twabiteranya na bya bindi bya kera, tukarushaho kugenda twitarura Imana, ntitubashe kuyegera. Uyu munsi dusabe Nyagasani nka Baritimeyo, tumubwire ngo mwana wa Dawudi ngirira impuhwe. Yezu aramubwira ngo urashaka ko ngukorera iki? Umpa kubona. Natwe uyu munsi turashaka kubona. Uyu munsi turashaka kugarukira Imana. Uyu munsi turashaka kudoda igitambaro gishya kuri muntu mushya. Turashaka gushyira ubukristo bwacu muri muntu mushya, atari umuntu gisazira umurangwa n'imigenzereze ya kera. Buri wese natekereze ubukristo bwe. Uyu munsi ugeze hehe? Mu rugendo rwo kugendana na Yezu Kristo ugeze hehe? Uyu munsi n'iki wifuza ko Yezu Kristo yagukorera? Uyu munsi n'iki wifuza ko yakora kugira ngo urusheho kuba mushya, aho kugira ngo ube ushaje ube n'umushyashya? Ijambo ry'Imana riravuga ngo ubwo udashyushye kandi ukaba utanakonje, urakaza uyazi, ngiye kugira gute? Ngiye kukuruka. Uyu munsi ntushaje kandi nturi na mushya, nturi umukristo kandi ntabwo uri umupagani, nturi n'umukristo. Yezu Kristo akuzwe. Turakubariza hehe? Urashaje kandi uriyita n'umukristo. Ni ukuvuga ngo uriyita umukristo, ariko ibikorwa byawe biragaragaza ko uri umuntu gisazira, biragaragaza ubupagani bwawe. Siko bimeze? Uyu munsi uribwira ko uri umukristo, ariko iyo turebye ubukristo bwawe isaho burimo ni isaho rya gipagani. Ntushyushye kandi ntukonje. Urasaba iki Yezu Kristo kugira ngo agufashe kuba koko umukristo nyawe? Uraza mu misa ku cyumweru no mu indi minsi yose, ariko imigenzereze yawe, ibikorwa byawe, byaba ari ibyo tubona twebwe n'ibyo abantu batabasha kubona, biragaragaza ko uri umupagani. Ibyo Yezu Kristo adusaba uyu munsi, aratubwira ngo ubundi divayi nshya bajye bayishyira mu masaho mashya. Ubukristo bwacu tubujyanishe n'ibikorwa byacu byiza,
kuko ibikorwa bibi nta hantu bihurira n'ubukristo. Tuzabyiyita ariko ntibizagaragara kubera ko ibikorwa byacu ntabwo bigaragaza ubukristo bwacu. Mpamvu Pawulo mutagatifu avuga ngo uranyereka ibikorwa byawe nanjye hanyuma nkwereke iki? Ukwemera kwanjye. Si ukwemera kwacu kujyana n'ibikorwa? Dusabe Nyagasani muri iki gitambo cy'Ukaristiya adufashe kuba koko abantu bashya mu migenzereze mishya. Nicyo dusaba, abantu bashya mu migenzereze mishya, divayi nshya mu masaho mashya. Naho nibyanga ibikorwa byacu bizagaragaza ko tutari abakristo, nubwo twebwe tuzirirwa mu kiliziya, nubwo tuzirirwa tuvuga ngo turi abakarisematike, turi abarejiyo, ariko hari aho bizagera ibikorwa byacu bigaragaze ko bihamye ko tutari abo turimo kwiyita ko turi bo. Dusabe Nyagasani kugira ngo imigenzereze yacu ijyane n'ubukristo bwacu muri iki gitambo cy'Ukaristiya. Ibyiza dukora bihamye ubukristo bwacu, ibikorwa byacu bihamye ukwemera kwacu. Aho kugira ngo twibwire ko turi bashya, ibikorwa byacu bihamye ubushyashya bwacu. Ngibyo byo tugiye kuzirikana muri iki gihe, kugira ngo dusabe Nyagasani aho twabaye abantu barangwa n'imikorere itagaragaza ubukristo bwacu, adufashe kuba bashya, maze kandi adufashe no kugira imigirire mishya. Ibikorwa byacu bigaragaze koko ubukristo bwacu bushingiye kuri we kandi twamumenye. Nubwo turi abanyantege nke, tumusabe kugira ngo adufashe tubashe guhongerera ibyaha byacu ubwite kandi duhongerere n'iby'isi yose. Nyagasani Yezu nabane namwe.